Dore impamvu My Heart yatinze. Abantu mwari mumenyereye ko saa 5 cyangwa se saa 5:30 tubahereza filime ya My Heart, ariko kuri izi saha saa 5 ndetse na saa 5:30 zarenze ntimurabona My Heart. Gusa ndakubwira yuko My Heart uyu munsi itarasohoka. Kuri iyi saha rero nje kuba nakubwira impamvu My Heart itarasohoka. Iyo mpamvu rero, mbere y'uko tuyiganiraho, ndagira ngo umanze ukore subscribe, nguhe n'ikaze kuri iyi channel y'abafana, aho ikugezaho amatangazo yose yo muri My Heart. Mbere na mbere dushimire Kiramani wasizeho uyu murongo mugari w'ibitekerezo, agatuma habaho indi channel ishinzwe gutanga ibitekerezo cyangwa se ishinzwe gukusanya ibitekerezo bya My Heart. Ibitekerezo byose rero byavuye kuri iyi channel nibyo baheraho bubaka My Heart. Niyo mpamvu rero kuri izi saha nje kuba nakubwira itangazo rikubwira ko rikumenyesha yuko My Heart itari busohoke uyu munsi. Rero impamvu My Heart itari busohoke, murabizi neza ko hari abakinnyi benshi mutajyaga mubona, harimo ba Kelly n'abandi bagiye batandukanye, ba Willy na ba Chris, ntimubaheruka. Abo bose rero hari impamvu bavuye muri My Heart, cyangwa se hari impamvu mutakibabona. Kuri iyo mpamvu rero niyo ubu ngubu habaye inama y'abakinnyi bose ba My Heart. Ngira ngo iyo nama irasiga My Heart yongeye kugaruka bundi busha. Abakinnyi mutari musanzwe mubona, ba Chris, ba Willy, ba Kelly n'abandi benshi ba Maka, mwagiye mubabura. Kuri ubu rero inama yabaye iri kwiga uburyo My Heart yakongererwa igihe, ikajya ikinwa n'abakinnyi benshi. Ikindi kintu, My Heart igiye kuba yahindurirwa uburyo yasohokagamo, cyangwa se ihindurirwe uburyo yakinwaga. Niyo mpamvu bicaye hamwe nk'abakinnyi bose bagize My Heart, barebere hamwe ni iki kintu cyakongerwa muri My Heart kugira ngo iyi filime iryohere abayikurikirana, yongere izamure igikundiro muri filime nyarwanda zikunzwe hano muri sinema. Ibyo byose rero babiganiye, gusa igisigaye ni ibitekerezo by'abafana. Ese abafana mwebwe murabona ari iki kiri kubura muri My Heart? Murabona ari iki twakongera muri My Heart kugira ngo ikomeze ibaryohere? Ese ni uko twakongera amasaha, cyangwa se ni uko twashyiraho isaha imwe ya nyayo tukajya tubahereza My Heart, mukamenya ngo izi saha murayibona? Nabwo yaba itabonetse, ahangaha niho honyine wakura amakuru, kuko iyi channel yaberewe kugira ngo ibahereze amakuru, itange ibiganiro byose byerekeye kuri My Heart. Ngira ngo nk'ikiganiro bita My Heart Analysis mumaze kukimenyera. Nshimiye n'abantu mwese mugikurikirana mugatangamo ibitekerezo. Ikindi kintu, iyi nama yabaye yatumye My Heart idasohoka, yigaga ku buryo abakinnyi bashasha bagomba kujya baza muri My Heart. Ngira ngo mwarabibonye ko mumaze iminsi mubona abakinnyi basha ariko mutategujwe, ariko abenshi, abantu bakurikira iyi channel, abenshi mu bakinnyi bagiye baza mwabonye ko nagiye mbahereza amazina yabo. Gusa kuri ubu ngubu bagiye kwiga umurongo w'uburyo abakinnyi basha batangira kwinjira muri My Heart. Ikindi kintu, bariga ku buryo ki abantu bakunda My Heart bafite impano nabo bahabwa amahirwe bagakina muri My Heart. Nk'umuntu watangiranye na My Heart kuva igitangira kugeza ubu ngubu, akaba afite impano, urasabwa gukurikira ibiganiro bya My Heart ndetse na My Heart ubwayo, kugira ngo umunsi hazaba hashyizweho umunsi wo kugaragaza impano zanyu nawe uzabe urimo. Nimba uri mu bantu bafite impano rero, iyi nama nawe yakugarutseho. Kuri ubu ngubu rero ikintu nje kuba nabwira abafana, niyo mpamvu nkababwira n'impamvu iyi channel yafunguwe. Iyi channel yafunguriwe kugira ngo. Abafana ba My Heart, mujye mutangaho ibitekerezo ku ngingo zose ziba zatanzwe mu kiganiro My Heart Analysis, ndetse mwumve n'amatangazo aciye kuri iyi channel. Nyuma y'ibyo bintu rero, ndagira ngo tuganireho gatoya, mbabaze ngo ni ikihe kintu waba warigiye kuri My Heart? Ni ikihe kintu kibi waretse gukora kubera My Heart? Icyo gisubizo rero ndagira ngo mukimbwire, mucyandike muri comment. Ikindi kintu, hano ngaha hari umuntu tuje kwigiraho, hari umuntu tuje kwanariza, maze turebe ni irihe somo twamukuraho, turebe n'iki kintu kiri kubangama muri My Heart biturutse kuri uyu muntu Dave. Ngira ngo muramuzi Dave. Kuri ubu ngubu bamusize muri situation itoroshe, ku buryo ki abantu benshi basigaye bagira amarangamutima atuma barira kubera Dave. Ese ni iyihe nama wagira Dave muri situation arimo muri My Heart? None se uvuye muri My Heart, ni iki kintu wakwigira kuri Dave? Ni iyihe nama waba warakuye kuri Dave ukavuga ati: "Njyewe Dave anyigisha iki ngiki, naretse gukora ibi ngibi, cyangwa se nagiye gusaba abangaba imbabazi, cyangwa se ibi mbikora kubera Dave"? Ku bantu bakunda My Heart rero, ibyo bitekerezo muratanga k'utwo tubazo ni utubazo twabajijwe na Kiramani Dadi cyangwa se Yannick, bitewe n'ukuntu waba ushaka kumwita. Nshimire buri muntu wese wakurikiye iri tangazo, nshimire buri muntu wese ugenda ukurikira My Heart Analysis ndetse na My Heart ubwayo, nshimire na buri muntu wese wamaze kumenya ibi bintu bya My Heart agakora subscribe ahangaha, ni iby'agaciro cyane. Tuzongere duhure, njyewe nitwa Kingman, ndabashimiye, naho utaha.